ndi nk'umukobwa utazabona umugabo ni nk'umukobwa wo gufata ibyo mbonye byose atikerere ko numvise uvuga kuntu bajya bavuga ngo ufite ubwanwa n'ibiki byose buriya se warize tukihuriza nka kugira umugore wa kabiri nka kumara gahinda umuntu ko washaka ikigabo kigeye kigukubita n'iki njye ko mfite byose ndihagije kandi akamu papa ubatse ariko se atikerere njyewe ndashaka kugushingira business nkaguha amafaranga narangiza nkayagira amafaranga nzajya nkoherereza buri kwezi nkongera muri business yawe ati nkakugurira imodoka uzajya ugendamo ati si wari watunga miliyoni icumi si wari watunga iduka ririmo miliyoni mirongo itanu nyine nkumva n'ibitangaza nikaze mu kiganiro inkuru yanjye nikaze by'umwihariko nanone muri igasabo showroom aho tuba tubafite ibikoresho bitandukanye bya bindi navuga ngo byiza wifuza nk'umuntu wifuza gukora ubukwe hari benshi bagenda bakatubira ibintu babonye aho ngaho hari ibiboro byiza hari salo nziza salamaje nziza ibitanda byiza bagukorera byose byiza pe ibyumba byo mu nzu interior design kwa kundi wifuza gukora inzu yawe mani hano babikorera fresh kandi ku giciro mwumvikanaho n'abajama hano baraku bagukora ku buryo ubyifuza kandi mu giciro wumvikanyeho nabo niba atagukora neza uzaza umpamagare hamagara kuri 0788 177 689 aho ngaho ni muri igasabo showroom ndi kumwe n'uyu mudamu uyu mukobwa ntabwo urarongorwa uramenye da niko mbikati hano uyu mukobwa yitwa kayitesi kayitesi uraho neza muraho neza umeze neza meze neza cyane amaso ku muntu haje mu marira se warunsekeje umeze neza meze neza cyane nimbise umudamu urase niko wabibonaga niko wabibonaga mbenye gukorana n'abadamu yego ariko abantu benshi bakunda kumbona bamwe bazi ko ndi umubaba bamwe ku murenge bajya banyandikira ati ubundi uri umumama uri umukobwa uri iki twibwire rero uri iki rero nitwa Claire Kayitesi nk'uko mubyumva ndi umukobwa umwana muto cyane imyaka yanjye sinayivugayo nyivuze ntabwo babyemera bakumva ari myinshi bakumva ari mikeya cyane ufite ingahe oya subwo yatubwiye ufite imyaka 23 uracyari kabebe uracyari kabebe ni ukuri pe rero kuri iki bumva ko ari mikeya ari myinshi ari mikeya ntabwo bihura n'uko usa barambwira ngo babona ngo ndi umuntu mukuru cyane ngo iyo mvuga bamwe bagira ngo ndi umukecuru ngo ndi umukobwa ukuze ngo ugeze nka muri 35 bumva ngo ndi umukobwa wagumiwe nyine abantu batekereza ko nshobora kuba ndi umuntu mukuru cyane makumyabiri n'itatu n'imyaka mikeya mikeya uyu munsi se iyo umuntu akwise ngo umudamu umumama ujye utwo twaka nyine kumva ko ugeze mu myaka 3 n'ingahe ntabwo bikubabaza oya buriya nyine niko wambonye abambonye umumama kandi nta nubwo narwanira kwitwa umukobwa n'ubundi nzavamo umubyeyi uzavamo umubyeyi ariko ako kantu warakubatse nzavamo umubyeyi narakubatse cyane rwose umeze gute se ndaho dorukana abantu bakubwira ati ntuzongere kwimakiye abantu bayanyije kandi igihe nabona guberewe byahatara abantu bari banyisha ati kere turagukunda dukunda ukuntu uri natirere izo mekapu rwose wapi ariko nabikosoye nabiretse kugira ngo nshimishe inshuti zanjye ariko ntabwo bikunda ntabwo ukunda nyine kuza utimake nyine nkunda ubuzima bw'imvange guhora ndi mushya kuki utaje wimake nk'uko bikunda jisite kugira ngo ushimishe abantu urumva uyu munsi nari nakererewe mbona umwanya wo kwimakira jodera miremire nabi ngo banke utabanduka n'ukuri pe twanye gahunda urayica watumye ntisiga neza ubwo mbese n'igihe wabyishe niba byishe iyo ubyuka kare rwose inshuti zanjye njira ndatumye ntimakira gahunda se zimeze gute bizinesi zimeze gute uyu munsi ngo sigufite note kabisa ntakugira wagiye neza abantu bakagira ngo urarakize
kandi ndacyari mu kibuga usubira afite amafaranga ndese utangira ntayo ariko umusozaza wa paritsi kimodoka nibwo nzahita avuga ni Claire yagezeyo uzwi nkundi modoka eh ariko nyine numva nkoranira kuzagira nyikuye mu maboko yanjye kenshi mama yakunda kutuganiriza atubwira ngo muharanire kwigira muharanire kurya ibyavuye mu maboko yanyu ibyo mwarohiye ibyo mwateye imbaraga zanyu rero ntabwo ndi muri ba bakobwa bumva bazayihabwa n'abagabo ntabwo ndi muri ba bantu bumva yuko nzateka imitwe kugira ngo ngere ku nzozi zanjye umugabo aje kaguha icyo wifuza wabyanga se oya nge ndashaka kuba ngewe ndarise undamuze mvuze ni Claire nge ndashaka kugura imodoka uhabyanga ibushuti nize imodoka yitwa iki erega burya ari umuntu wabwiye n'icyo akakita izina ehe akakitezene iyo nshobora kumbwira ati kere twakuranye inkuru ndagukunda ati ndabonye uri umwana mwiza none nakugendeye ibindi hari ikibazo se aha oya utekereje iki kindi wundi njye ntekereje ko ari indi relationship yaba iri hagati aho ngaho mu minsi yashize hari utwongeye dukorana ibiganiro bakavuga bati jyewe bampaye inzu ndayanga bampaye amafaranga ya nayo ndayanga ukumva ni amafaranga menshi kugira ngo nyine turyamane tugire gute ube umugore wanjye wa kabiri ibintu nk'ibyo ngibyo ku nkuru yanjye twumva benshi nyine mu bagore bateretwa muri ubwo buryo mu bakobwa bateretwa muri ubwo buryo kugira ngo babe abo twita seti cika uwundi muntu we ntabwo birakubaho reka ngire icyo mbivugaho abantu benshi bakunda kugaragaza intege nkeya z'abandi ariko burya ntabwo umugabo yafashe ya mbere ngo aze ahita agera kuri etape yo kuvuga ngo nguhe inzu naho hari ahantu biba byahereye kugira ngo agere aho kukwemerera iyo nzu cyangwa imodoka ubona ubwo wamuteresereka kugira ngo ugere aho kuyumva n'uzi umuntu wamwiyamye yakugarukaho gusa abantu bakunda gukubitanira ku bukene ku bibazo ku biki bamwe bakemera abandi bakanga gusa icyo nzi cyo ni uko amafaranga arakorerwa amafaranga arakorerwa nabo bayafite batanga ayo mazu n'amamodoka baba bayakoreye baba bayavunikiye gusa urwego rugeraho amafaranga akikoresha ariko icyo navugaho njyewe ni uko abo bantu bavuga ngo njyewe ngo naguhe imodoka ngo naguhe iki bihutiraho kumva ibyo bintu nawe ubwawe washaka amafaranga wayakorera wayavunikira ukagera ku nzozi zawe njyewe nakuze numva ko amafaranga nzarya ibintu navunikiye njyewe ubwanjye nimba ngiye mu isoko nkagura urukweto rwiza numva rwamvuye mu mufuka wanjye ku mafaranga yanjye nakoreye mba numva meze neza cyane hari ubwo wari wahuriye n'umugabo akakubwira ati ndifuza ko nkugira umugore wa kabiri cyangwa ndifuza ko tujya dukora cyenshi wa mugari ubundi unyemerere rwose abantu benshi bagiye bambara nko ku nkuru yanjye bagiye bumva ko ndi nk'umukobwa w'indushyi ndi nk'umukobwa utazabona umugabo ni nk'umukobwa wo gufata ibyo mbonye byose ati kerere ko numvise uvuga ukuntu bajya bavuga ngo ufite ubwanwa n'ibiki byose buriya se warize tukihuriza nkakugira umugore wa kabiri nkakumara agahinda ubundi ko washaka ikigabo kikajya kigukubita n'iki njye ko mfite byose ndihagije kandi akaba umupapa wubatse ariko se si cyo nkeneye numva nkugomba guharanira ejo hanjye heza hazaza buretse gato ndetse ubwo uwabikubwiye utajya wibagirwa wavuze uti ni iki kigero noneho abantu bari kundebamo ni nk'uwuhe mutubwire izina ni benshi gusa ntabwo nibuka ngo ni sitori ndende z'abantu ariko gusa nkora ikiganiro cya mbere hano ku nkuru yanjye abagabo benshi barampamagaye noneho nkabwira mama ati uziko kuva mu gitondo kugeza aya masaha abantu benshi bampamagaye ari abagabo ati kandi abenshi bambwiye ko bankunda sundi ubwo mutima nawe ubona ariko burya abantu ntabwo tuzi gutandukanya urukundo ndetse n'irari uwo mugabo ushobora kuza uyu munsi kubera irari agufitiye ariko ejo rigashira ariko urukundo icyo nabonye cyo ntago rushira n'ubundi kubera ko aba afite uwo wakunze anytime arongera agasubira kuri wa wundi yakunze ese n'agahararo hari ugize kukwizeza ibintu ukumva n'ibitangaza kunyizeza ibitangaza wateze amatwi ukumva nyine kwizeza ibintu bikomeye hari ababaha amamodoka hari uwigeze kumbwira ati Claire njyewe ndashaka kugushingira business nkaguha amafaranga narangiza nkayagira amafaranga nzajya nkoherereza buri kwezi nkongera muri business yawe ati nkakugurira imodoka uzajya ugendamo
ati se bari batunga miliyoni 10 se bari batunga ituko aririmo miliyoni 50 nyine nkumva nibitangaza gusa ngihari ibintu numva nkumva biteye n'ubwoba kubyumva se amafaranga ari kungura ni ngese ndi gitangaza hari abantu bendi benshi bafite ubwiza bafite uburanga ngiye itangiye avuga ko mfite ikibazo ariko waditse tukihuriza nibiki hari nshura kumva biteye ubwoba ukabona se afite ubushobozi bwo kuba yabikora aho ndega afite amafaranga hanze ya Gerard ari mwana bavuga miliyoni 50 bakazivuga nk'utuntu turi toto ariko uhenda ukumva se mu rugo rwe ukurikiranye kuva nta kibazo afite hamwe n'umugore we cyane kuko kudabaga burya ngo bakunda gusa nta mugabo ugenda ngo agenda avuga umugore we neza agenda amubwira ko ari umugore udashobotse ari umugore mubi twashakanye n'umugore aranyiba yanyibye miliyoni 100 nuko aragenda nashakanye n'umugore nyine ahora kukubwira situation mbi zagiye ziba ku myitwarire mibi n'abandi ariko rero wamureba ukora n'undi ntashobotse gusa umuntu akwijeje ibyo bitangaza ati ndagwa miliyoni izi n'izi ngo kubite iduka rya danje n'imodoka ibyo bintu kubyikora mu maboko ntabwo ari bigoye kare gusa abantu benshi bafite reka nihereho umuntu abatekereza ati se imyaka amaze ni amafaranga ni iki kuyumva ni uburemere undi bintu bisaba kwirukankisha amaguru ugakora nk'akari karenge ukirukanka ntabwo umuntu nizera ko wamucika rimwe kabiri gatatu ushobora kuvuga ngo nzamurya amafaranga nigendere ariko ntabwo wayamurya ngo muheze burundu icyiza rero ngiye umwanzuro wanjye numva ntakwiye gukururwa n'iby'abandi ahubwo nkwiye gushaka ibyanjye mu maboko yanjye byaje gute ibyo kuvuga ngo reka mfate icyemezo bitabaye ibyo ngibyo abagabo baza ntwara umutima nkarangira yagiye mbona twaturanye n'umwana w'umukobwa yari umukobwa mwiza cyane nyuma yaho baza kumutera inda ngo kumutera inda bigenda bimusunikira kugenda abyara n'abandi bana benshi bamushuka kemera kandi izo nda ziterwaga n'abagabo bubatse aza kurwara bajyaga bavuga ko ashobora kuba yaranduye sida ararwara araremba amererwa nabi cyane ubuzima buba bubi nakuyemo isomo rikomeye muri ubwo burwayi bwe nta mugabo n'umwe mu bo baryamanye wigeze uza kumureba icyo naboneye ko bya bindi bamwerekaga byari irari byaje kurangira apfuye bwa bwiza bwe bupfa ubusa asiga abana abantu basigara mu gahinda rero nkura mbona ko ibintu bishira aya mafaranga ashira gatoya ushobora kubitana n'uburwayi wariyandaritse wariyishe ya mafaranga yawe ntagire ikintu akumarira bikarangira utakajeho hawe heza uruteganyirijwe umwanya tuvuga ngo imana n'ibizi n'ubwenda tutavuga ngo tubyara abana ngo imana n'ibizi ariko burya buri muntu wese avuka imana ifite icyo yamuteganyirije bakobwa inshuti zanjye mwihutira kugwa amafaranga mwumva urangije kwiga segonderi urangije kwiga kaminuza ariko kubera ngo arahari arahari nyine nyine mfite ariko harimo abantu bayafite tu abagabo ngo bafite amafaranga hano hanze bayafite ngo dufite amafaranga abagore hari n'abagore ariko bashukisha abasore na sitori wumvise ni iwanjye hano maze iminsi uzumva jena nkumva ngize agahinda n'umubabaro kuko abantu batakaje ubumuntu batakaje indangagaciro na kirazira bibagiweho bavuye harimo abantu benshi bajyaga basenga ati imana imbabariye nanjye nkazagira amafaranga nazibuka bene wacu nazibuka abaturage ariko mana we ibyo byose barabyibagiwe ni gute wafata umwana ungana nk'uwawe uri umumama mukajya kuryamana utaratakaje ubumuntu cyakoze none ubyumvise ku mugabo niba ko twamenyereye igise ntabwo bize abaga dusa n'aho twamenyereye igise twamenyereye nyine ko nyine dusiba tukabyemera ariko kumva umumama ngo ari gusambanya umwana abyaye ukumva umwana w'imyaka 2023 afite umudamu w'imyaka hafi 50 ukumva umudamu ari kwirahira ati mfite umushu wita ngo ni abashu ati mfite umushu ati muzehaza garama aryama kagira n'umushu ukemura ibibazo ariko rwose abantu n'indi kuvuga ko abantu batakaje uwo muntu kuko urareba uwo mwana uri kwicira ejo hawe hazaza
wagize umurengo urarengwa wanduriza indwara zitandukanye uracyari umwana muto uri kumwishejeho heheza hazaza yagomba kuzikororera uri kumuratishiza modoka zawe waraziguriye ariko we kubera izo ndwara uri kumwanduza ajya gutangira nawe akiri muto ntarabasha kuzigurira kubera ubuzima bwe bamaze kwangiza hato rero basore mutuzi dufite imbaraga mwakora ubuyedi mwakora ubukarani ahantu hose mwashakishirizaho ariko mutajya gutanga ubuzima bwanyu nk'ikiguzi kwabo badamu kabisa ndetse uyu munsi navuga ngo nko ku bagabo kenshi babegera mwebwe abakobwa muba muri izi social media na rimwe utubwize ukuri wageze ukavuta kumanuwe aya mafaranga ndamutse mwemerewe gato cyane ha kibazo wenda nyuma nkazihana cyangwa abantu benshi bagiye bampamagara bambwira ati rero twabonye icyo umwana mutoya uramenye iza social media zihagarike zitazajya kukwangiza nibyo uhurirwaho n'abantu benshi uhurirwaho n'abagabo bafite amafaranga nk'uko ubivuga ahubwo ati rero uririrwa uzenguruka utu mutwe wakicaye hasi ugatuza ukarya ku mafaranga yanjye ati mfite igikapu ukarya ku mafaranga yanjye ugatuza ati atugatuza yego ati mfite igikapu nyine cy'amafaranga kata ati mfite amafaranga tubakicaye ugatuza urirwa wiruka nkaharirwa postinga nyine nkabona nka status zanjye buri munsi mba postinga ni kwamamaza produit zanjye kaba tuhatuje ukarya ku mafaranga ibyo ngibyo ubona ari ibyo bintu bidashinga bizakugeza kuki ariko umuntu umwe yigize kumvugisha arambwira ngo ari mu Bufaransa iyo niyo mbivuze ntaho abantu bantera amabuye ati rero bagiye kutwanika ariko si ukubanika sinaje hano nje gushaka amafaranga sinaje hano nje kwiyandarika sinaje hano nje gutanga ubuzima bwanjye ahubwo naje kugira ngo abantu bamwe bagire ikintu biga bagire ikintu banyumviraho sindi mukuru cyane sindi ntyoza mu kuvuga sindi umuhanga cyane ariko muri dukeya twanjye reka ntubahe dukubite isoko umuntu umwe yari mu Bufaransa arambwira ati rero naragukurikiranye mbona uri umwana mwiza ase koko ndi umwana mwiza mbona uri umwana mwiza ibyo bigaragarira amaso yego harimo abantu ubona ku isura ugahita uvuga utuye umuntu aritonda afite umutima mwiza hakaba n'undi ubona ugahita ubona afite akantu k'agatima kabi kakagaragara wenda tunamubeshyera ariko nawe bambwira ngo uri umwana mwiza ntacyo mbaye ni ibintu biri aho arambwira ati rero rero nakubonye ndashaka koherereza amafaranga ugashaka ibyangombwa ukaza mu Bufaransa cyangwa tugahurira muri Tanzania tugatembera harya ubwo bya birwa bya Tanzania byitwa ngukira za Zanzibar imbwira ahantu henshi ntara oya ngo ni za Kilimanjaro ndavuga ati sindarenga i Kigali ati ndashaka nyine akambwira ibintu by'ibitangaza bindi ushobora kubwira umwana wo mu cyaro akaraba adasinziriye ntabwo sindarenga i Kigali ati wowe waza mu kwa gatanu yari mbwira ko agomba kuza yanyoherereje amafaranga kugwa gatanu gushize yanyoherereje amafaranga nkakora business ifatika umwaka wundi akazajya umwaka wundi akazagaruka tugakora ubukwe arambwira ati rero uzaza duhurire Tanzania ngiye mfite ubukwe nzajyamo muri Canada ati nzaza mfite desomeni duhurire muri Tanzania nurangiza tumarane yafite ukwezi ariko ibyo mwari bibiri ngo tuzabimarane hehe muri Tanzania muryise mbese akambwira ati kure muri France haba amavuta meza y'abakobwa iyo kwitaga ngo bebe oya ati muri France haba amavuta meza y'abakobwa haba amaparufe meza hari ibintu byiza nanjye nkirirwa nsacinga kirirwa ndi gukora isaci ndeba amavuta meza yo muri Tanzania muri France inkweto nziza amasakoshi biki kubona wasacinze ariko ngati rero nutabishobora kuza muri Tanzania ngiye nzaza i Kigali tumarane ibyumweru bibiri ahubwo ati tunzabwira iwacu ngo ngiye hehe ndamubwira ati rero ngewe uzajya uza tubonane dutemberane nk'uko umbwira ngo tujye dutemberana aba akanambwira ngo uyu ni umurokore ngo ni umukizwa ariko rya n'isi ngo rega gukizwa ntabwo bivuga kubaho nabi ugomba kunezerwa ubuzima ni buto ngo rega nta birenze kreri oroshye ibintu nanjye nkara ntekereza ati mana we ngiye gutunga isakoshi iturutse mu Bufaransa nasacinga inkweto nkareba ibiki nkareba
biza kurangira arambira ngo agiye kujya muri Canada butawukwe ngo bwa sister we naramuka avuyeyo ahitaza muri Tanzania mugiye nake passport cyangwa tuzahurira Kigali ngo namubwire ikimworoheye keje kurangira nkagenye namuhati bibazo muhati bibazo agera ho telefone ayikuraho burundu ko ibibazo byinshi namubwiye gati se tuzaduhuye nkuzazi wacu wabwire ko wankunze nimba wumva ko kunkunda maze ubibabwire tugihende nitwe umugore wawe umva sasa rero waruzanye ibintu beshi bakwita bakunda kwita nyine ko sibyo bakunda kubyita nyine zanye ibintu by'uburezi akubyumva ubundi ndi mukobwa ahita ati undise ko batamaraho ubatamaraho reka nigende nuko ngo kubavuga banze kuvuga mu mvugo nyandagazi akunda keshi niko bavuga ugasanga ni wa mukobwa uhora za Dubai wa mukobwa uhora za France wa mukobwa uhora mu Bwongereza afite n'undi nyine it's okay icya mbere nuko nge mpari ntaryise yaramwati rero kreere ya wowe nubona undi muhungu ukubwira ngo guha amafaranga uje wemera harabo se ubavanya mu mufuka tawugiye yarya abati rero nge nakuze numva nashaka guhemuka mu bintu byanjye nzira guhemuka si ntago nge njya mpemuka ubwo cyane ntabwo uzicuza oya erega burya urumva izo note wanze ariko ubwo izo note ubwo yari isoko ari kuziguha kandi yagomba kubanza kuyohereza mu kwa gatanu yari kuza mbere yo kwa gatanu mu kwa gatanu yari kunyoherereza amafaranga yo kongera muri business mbere rero ko ari kuza nzaniye ama gift no guhura no kumenyana ubwo se umujyanye ntana yaguye waburuhiye watembereye uri foto jushize kuri social media ari kubona yanjye kuri turefe erega nange ari tembereza Gerard wari wajya mu France se mu France njyaho ubushobozi bwanjye ubugera ariko ntago najya kuririra ibya France kugira ngo ntange ubuzima bwanjye nk'ikiguzi uko abantu bose bifuza kujya France nicyo cyo kujya ahanye na kuri video call akanyereka ntari heza akanyereka mu ma supermarket yaho akanyereka ahantu hatandukanye ati wow ndese undi kindi wari kubushaka niki ikindi wari kubushaka niki inari ko nshaka kiheze umva akweretse France handi twese twifuza za Tour Eiffel akweretse za cathedrale zikomeye n'ibindi bice bitandukanye batembereramo umujyi wa Paris bahita ngo ville de lumière umujyi ugaragara wak ibaza ariko ukabyitesha ariko je ntabwo uzabyicuza ahubwo se wabyicuza ubuse nkawe umudamu aje akubwira ati Gerard ngiye kugurira imodoka nziza rwose taratunga ngiye kuguha business imwe muzanjye yenda ziri Tanzania cyangwa ziri Kenya tumugore wawe si nkubuje kugeza kumureba ariko umute ngiye kwishyira mu horizo maze uze nyine igihe cyose makuru uretse ngiye kubaza wajya kumbaza ibyo bintu Ndiga tugere nk'ayo we nawe ndi kubaza. Oya, yende. Ndiko jiradi inzara irashira ariko ntabwo igiye mugishira. Igiye mu ntabwo gishira. Yego. Ndese wari kumuhe mu kese? Si donadone. Ntabwo rwa nifite uwo muntu. Nifuza ko mutemberana. Ntabwo muzi. Batemberanye. Jiradi umuntu ntabwo muzi. Ariko rwose ko nyine ayimo bakobwa ahita bagenda rwose baragenda ariko boye dukwiye kugira n'amakenga tukagira ubwoba uwo muntu impuwa gufite n'izihe ngo yagukunze yakubonye kuri social media abantu benshi ntabwo abona kuri social media batwizera badufata nyine nk'ibintu ngo biraho byabuze iyo bijya reka tubiyobye reka tubicire ejo habo hazaza ati ni igikorwa nabonye kuri social media ntabwo muzi rero ntabwo wabwirwa neza ikintu uwo muntu kimuvanye muri France wabwira usari igihe yenda no guca umutwe akawujyana nujye kubyumva ngo imitwe y'abantu iragurwa ntabyo nzi ariko ntabwo wamenya ugomba kugira amakenga amafaranga ni meza amafaranga ntatakugeza amafaranga araryoha ariko ntabwo bigombye kugira ngo bigushidure utazi icyerekezo cyabyo uyu munsi se wenda niki kiguha imbaraga zo kuvuga uti ari amafaranga mbona bashukisha bampa oya reka nyihorere niki kiguha imbaraga zo gukomeza udafite ibyo byose rero Gerard nabonye Imana ngo ivuze ngo bahubaho nabonye iki Imana itemeye kitakugeraho nimba uyu munsi wa none Imana yagiye ikoresha abantu batandukanye ariko nkuru yanjye bagenda bankoreraho umugisha nk'uvu umuntu arampamagaye atanzi akambwira ati kurere njye kugurira fanta
ibyo byarwa ari mu kintu kinyereka ku Imana iri kumwe nanjye ntakuye kwigirira nabi yego njewe ndi umwana wagiye gerageza buri kantu kose nagiye nakoze utuzi dutandukanye nshaka imibereho nshaka numva nshaka kwigira ntabwo nabyirutse ngo njye mu muhanda kandi bamwe bagiye bagenda rero amahirwe y'inkasiyo y'ihene nshobora gukurikira abandi njye ntibikundi nagiye mbonera experience z'abantu batandukanye bagiye bishura mu bintu bibi ntibibahire ngomba gutuza nkategereza Imana ubona buno buzima bwakobwa benshi kuri social media tutazi icyo bakora bahora mu ndege bahora iburayi bahora muri Canada muri America muri Dubai mu byukuri ubona butaryoshye bararyoshye ariko burya ingaruka z'ikintu ziza zitinze imyaka 5 ushora kuryoshye ukabona biraryoshye nuko ubona kwa ati cyakora umubyeyi wati cyakora ni nge wabyaye abakubona ati cyakora nziranye n'umustari ariko igihe kikagera burya umwe yaravuze ngo ibintu ukora byiza birakugarukira nibyo ukora bibi nabyo bizagera igihe bigera gute bikugarukira ubuzima bw'ubwo rero bw'uburaya bugira grant bugira grant n'uko ku myaka 50 ndi bukikureba kandi umuntu arya avuga ngo nzabona ndi akenshi ushobora gutungura bari abantu ukamubwira ati nyereka kuri konti yawe gusa nta n'ibihumbi 5000 afiteho kle uyu munsi rero urakora urakora wabonye ibyo uri gukora uyu munsi uri kwikorera VIP imeze gute deux produits ariko akuzikoye kumva dore muri iyi minsi ndi kubona igihugu cyacu kiri kwataka n'ibyorezo bitandukanye by'umwihariko ahantu henshi uri gutambuka avuga ati banza ukaraba intoki bambaga dufite amasabune meza yagufasha kugira ngo ukarabe wice zira bacteries bazafashe ku ntoki zacu urwo dukoko tuba twagufasheho mbere yuko winjira aho ugiye kujya dufite amasabune meza rero abantu batandukanye mwadushaka tukabaha kubera amasabune mukirinda iki cyorezo rero dufite byinshi bitandukanye dufite inyunganiramirire abantu benshi usanga abyukira ku nzoga aricyo cyayice yakatabona akarwara gato yakubera ko umubiri we nta kintu ugize wubaka akaba ararangiye ariko nakugira inama yuko uwo mubiri wawe ubwo buzima bwawe ari umutungo wawe ufite uhenze ngwino nguhe inyunganiramirire dufite amata meza y'abana y'abantu bakuru dufite inyunganiramirire ku bana dufite izoza mara dufite amavuta yo kwisiga dufite inabibabwiye amasabune meza ni byinshi dukorera muri chic muri floor ya kabiri ku muryango wa B18 ni mutugane hari benshi bafite ibibazo byo kubyibuha ugasanga umuntu nyine arabyibushye cyane nanjye hose mbwira uti bite kuba byibushye byagize dufite pasipo yagufasha kugabanya ibiro ibyo binure ayo mavuta mabi biseriya bitari biseriya paya ibyo bya kuburiste ntabwo umutekamutwe jira ndeba mu maso ibi ndi kuvuga biri ukuri ibiro bikagabanuka ugatakaza ibyo binure ugatandukanya n'imyanda myinshi iri mu mubiri reba nk'igihe umuntu aba amaze arya iyo myanda myinshi ikagenda ikitekera mu mara kandi ubushakashatsi butubwira ko indwara nyinshi abantu badurwara zituruka ku mara yacu kubera izo toxine ziri mu mara rero nagira abantu ko bakiyitaho bakagira ubuzima bwiza butandukanye n'ibibazo bitandukanye ntabwo twe turi abaganga ariko dufite indyo nziza yagufasha kugira ngo ubuzima bwawe bumererwe neza hari ibintu umuntu ashobora kunywa arumva turya amasukari tunywa ibirimo amasukari turya imyunyu myinshi amavuta mufite produits kuko njye numva ngo mu Bahinde iyo bamaze igihe barya ibintu nk'ibyo ngibyo bafata n'ibyo bita ama detox ibintu bituma nyine bikuramo ya myanda iri mu mubiri yayo mavuta ibyo binure abantu benshi ngo bamenyereye ko ngo umuntu wabyibushye ari uwakize ushaka wazanye inda turi bosi ariko mu bihugu bikize batubwira ko abantu babyibushye ahubwo ari abo bantu babayeho nabi urugero ubwira umuntu ati ngwino guha imyongera miriya ati ngiye se ndwaye iki urugo rwanjye rubuze ibiryo
ariko akenshi ubutaka duhingamo buba bwarakundutse reba nk'ukuntu abantu bahita bahinga mu mirima ya bitaraye reba ukuntu ibintu tuyikura bimaze igihe mu mafrigo byaratakaje izo ntungamubiri reba ukuntu ibintu biba byaramaze igihe ku isoko tukaza kwita tujya guteka reba ukuntu abantu bateka ku magaze abantu ukuntu bareba mu maresitora ntabwo intungamubiri nyinshi ntabwo abantu tubasha kuzinjiza rero niyo mpamvu ndi kugira abantu inama yuko baza gufata inyunganiramirire zunganira ibyo bariye ukavuga ati njye mekinze shuwa yuko ndiye ibiryo birimo poroteyine nshaka gushyira mu mubiri wanjye ukamekinga shuwa ko icyo wumva ushaka kurya ukiriye neza nk'uko kiri harabo mujye mubona bifasha birafasha cyane dufite ubuhamya inshuti zanjye nsigaye ngira muri iyi minsi zikomeye nawe nahaye poroduwi umuntu akaza kubwira ati shana ari mpfuye pe kubera icyo umubyibuho w'umunaniro ukomoka afite umubyibuho ukabije afite ibiro bikeya kwa kundi umuntu akumva yatangiye gucika intege ukumva umuntu ameze neza ama stress abona agiye kuzicwa n'ama stress ngera ugasanga umuntu uriye mu kazi ko mu biro ariko nta kintu yariye kigaburira ubwonko bwe yiriwe yicaye gusanga ntihandi umuntu ahagurutse agahita yikubita hasi kubera ko atagaburiye ubwonko bwe nicyo rero indyo nziza yagaburira ubwonko bwawe ukirirwa umunsi wose umeze neza ubwo si ibiyobyabwenge oya ni poduzi natirere ni ibyo kurya byiza byiza kandi byizewe na natirere nta poduwi shimike zirimo bigenda dukoresha nko mu mapreservative yayo tugenda dukoresha nk'indimu cyangwa ubuki kugira ngo bimare igihe kirekire ibyo byo kabisa indimu ubuki kimwe mu bifasha bifasha no mu mubiri byanze bikunze okay hari abantu navuga ngo uyu munsi akora business ugasanga barabana niwe mu mutwe kubera kwicara kubera no gutekereza cyane stress nk'umuntu mu muhiki dufite produit nziza yitwa Allergy Plus yagufasha cyane ukamererwa neza ni kugira ngo nk'ikawa ukaba ari byo wakwinywa yego no kunywa no kubirya hari dufite izo kurya dufite izo kunywa dufite nyinshi zitandukanye zagufasha wowe ufata ibyo ushaka bitewe n'uko ugira gute n'uko wiyumva yego dufite ikinyobwa cyiza cyo ku bantu bafite indwara nka za diyabete zifasha uramusembura wa insuline kugira ngo ukore neza rero icyo kinyobwa cyiza dufite cyagufasha kugira ngo umererwe neza ku buryo n'isuku itazamuka cyane yego okay twagusanga hehe se Miss Claire asegera reba ukuntu iminsi dukoranye ntabwo uzi ahantu nkorera ni mu ndebe jiradi ntabwo ari ahaza ndahaza ni bande bashaka guherekeza jiradi baze kunsura nkorera ni ukuri pe baze biyandikije batubwire abantu bashaka kuzaza kunsura bakareba aho nkorera tuvugane nimero telefoni zawe nimero zawe kugira ngo umuntu wifuza izo poduwi pana ku butete uyu munsi baza gutete mu kigali cy'utaha ni kuri zo mvuze baza nk'amfite sheri mufite mbabarira ni kuri 078 0380 183 dukorera rero muri shike twegeranye hafi n'ibiro bya shike ushobora guturuka kuri Bank of Africa ugakurikira akarenge gahari kakugeza neza kuri ofisi yacu kuri ofisi yanyu ushobora gukurikira ahantu kuri tatuwaje ugakata aho bakorera tatuwaje yego hejuru muri floor ya kabiri abantu benshi barahazi ukahakurikira ni ku muryango wa B18 ntabwo muhenda ntabwo duhenda gusa ntabwo dukorana n'ubwishingizi bamwe bajya bambaza ngo kwirengo ntabwo mukorana n'ubwishingizi ngo ibintu byanyu ngo n'iby'abazungu birahenze gusa ni byiza ngo ariko birahenze oya ntabwo duhenda ngwino tukwakire nanjye nzahicisha umunsi umwe ariko wazansuye ibimfasha kunanuka kera numvaga ntazabyibuha ariko nagira ngo ni cumi n'icyenda nyuma ya kovide nibwo natangiye kubyibuha nyuma ya kovide 2022 nari nanutse cyane ngo nyarurira amavuta menshi nta siporo nta siporo ntabuze umwanya wa siporo ntabwo wikunda ndashaka kwikunda muri ino minsi ikunde wigaburire indyo yuzuye wangana ushaka kurya ku mafaranga yawe nkumva ifite ayo wavanye kuri RBA uzi ko ndi umushomeri we ariko bari ngarimbure b'uyu mugabo ngo ni umushomeri none uzajya uvuga iki ndi mu gashomeri ninde nkorera nakoreraga ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ngaho reba nyine umuntu yakifata agasezera gutyo gusa nta kintu yishingikirije cyane
nk'umunkanje sindaryama ngo ngeze saa mbiri nk'isinziriye kubera gutekereza ati ah urangi niko kazi ndimo rero nk'intare ngore ngo mugutane umuhimbo nk'intare ngore nsabye umuntu nakumenyera ibitare ariko nge nakuze numva nshaka kuba umuyobozi ngerageza kujya muri polisi biranga ngerageza kujya mu ngabo z'u Rwanda biranga ariko numva nshaka kuba umuyobozi polisi waba umuyobozi cyangwa mu ngabo z'u Rwanda waba umuyobozi numva nshaka kunyine kuzajya abo nkaba umuyobozi umuyobozi ngabo umuyobozi wa polisi yesu we akugira ko ndiwe nta kizere mfite oya ntabwo mvuze ko oya ahubwo se nagomba kuzajya nahura ariko ugomba kuyobora naho ugomba kuyobora muri shika ukorera we never wasanga umuyobozi utandukanye ubuyobozi oya ntabwo ntabwo ndakira rero nta turagira amafaranga nta jambo ubona azaza amafaranga mfite icyizere gusa ntabwo ndayageraho akuntu bigenda biza ni gake gake yani step by step itandukanye ryo gukorera kimwe no gukora mu ntara ubona riri Kigali se kubona sa neza mu cyaro rero ushobora kugira amafaranga ariko ntubonye n'umwanya kugera gute yo kuyarya no kwita ariko Kigali nyine harimo itandukanye gusa ubuzima bwa Kigali buragoye aha ni ukwizirika ku mutsi urasohoka ukijya kunywera ahantu no gushuti zawe utu tuntu njya mbona mu nkwaye ndakusejera ndasohoka wasohoka ni amafaranga ariko duheruka gusohoka muri kampani wabuze amafaranga kampani yashobora kudusohokana mu birunga kaba zitazi i Kigali wari kujya mu birunga iriwe kudusohokana mu birunga nane kujya i Paris none kujya mu birunga urabona ingagi cyane urayibonye nagiyeyo cyane rwose turabagiyeyo ubashobora guhayikinga wowe bina cumi na gatatu irangira nduva aribwo nagiyemo ariko bakira abantu neza nabo reka tureke kubababariza n'amafuta make no biriya ni iby'igihugu cyacu iby'igihugu cyacu yego n'amafuta ni heza ni iki nagiye mu ngagi ndazireba twifotozanya nazo turayikinga tujya hejuru ntabwo nibuka ikirunga ngo ni ikihe kigenda nabikoze just for fun ntabwo navuze ngo nagiye ku cya kirunga nagize gute ah no nzi ko twagiye tuva hasi kunangira ikirunga turazamuka tugira hejuru barafite umuporoteri umfasha dufa twari turi timu y'abantu nyine twishyize hamwe tujya kwitemberera tujya no muri Uganda tujya muri kuri kote ya Uganda tujya za Kampala tujya witwa za Kasese kuri ka gace ka Karisimbi Karisimbi se oya si n'ubaze ikirunga nagiye ni iki ntabwo ndi kukibuka pe cyereka ngiye mu mafoto ngari ibyo nagiye caption nagiye shyiraho kijye kuri Facebook none uyu mugabo ngo ntafite amafaranga uzi icyo gihe ndyari ni kera ngaho nyine ibaze ucyuri umupeti ukabona amafaranga yo kwishyurira ujya kureba ingagi ni ukuntu bihenda ngende kampani yayatanze si ku mufuka wanjye noneho Gerard yagiyeyo ku mufuka we reka ndumwe ari umubakire biragaragara abantu bajya bambwira ngo mvuye muri Etiyopiya ndivugira iyo kuye muri Etiyopiya abantu bashobora kutuka kariya gakukarira atabuye wampaye hose njye nkarya si guhaye amafaranga uri twamamaje ahangaha turamamaje kandi ni ukuri pe muze muhahire uyu muvandimwe Kayitesi Claire ku muntu wifuza izo produit ariko nzaza niba mutambeye ndebe koko ndifuza gukuraho ibiro nibura nk'icumi sibyo ndifuza gukuraho nk'ibiro icumi muntu yumva ashaka kuba kino kitipe ni igifuka noneho njyewe rero nkwemereye kuzaguha umuti mwiza w'amenyo tugira amenyo ngira asa nabi oya ni ukugira ngo bati yandebye kumana we oya reka mbihindure komeza ni blanc ugomba kuzaguha produit yongera apeti ku bana ushobora gusanga abana bo mu bakene bajya bapfa kurya bafata inkoni apeti yongera apeti ku bana iyo ngiyo ahubwo ndayishaka haguha nikira haguha n'isukuramara isukuramara nabyo wazaje kandi nzaza ryari se n'umpenda ariko ntabwo naguhenda nzakuba uyu zimwe nzaziguha nk'inshuti yanjye
Twe tugira ubuntu muri kampani yacu, tugira umutima mwiza, twakirana abantu ikaze n'urugwiro. Ntabwo iri ahantu ujya ngo usange kugira ngo ishyure cyangwa ubireke. Oya, nimba utayafite tukujyana gakeya, ubutaha yenda uzaba wayabonye, nikari burisanga ukabwira umuntu n'ubugwaneza. Niko tubwira abantu byatuma bagaruka. Byongeye birahagije. Birahagije ushobora kugira. Akozo mwisemo ngo mukorane, ni azi kureba kure. Namusuhuje. Nuko ndamusuhuje. Abantu benshi. Kureba kure kuko ufite ukuntu uri. Uzi kuvuga nta gatima kabi ntaki ntawo keretse ubonye mpa mu mbyara ndakuba murabukunda koko ndamukunda ndamusuje simuheruka abantu benshi bamaze iminsi bambwira kera twarakubuze naje nabasuje bamama inshuti zanjye bagabo inshuti zanjye basore ni inshuti z'abagabo se none se hari ubwo utetse ibyije ariko bana yazi ibintu bikomeye oya ni inshuti zisanzwe ndimwe n'abakiriya banjye zimwe abantu tuganira dutera joke nk'uko tuganira yego ese ntituri inshuti cyo turi inshuti uri inshuti n'umuvandimwe cyo ndi inshuti n'umuvandimwe byose bizaza eh nkawe ko hari kibi ntukizera umugabo wari wese nanjye ntukanyizere ntago nkwizera ngira aho ngarukiye yesu nivugira gajya unyizera nkwizera ngo ntabwo unyizera ndakwizera ariko nyirengera aho ngarukiye se nturi umuntu erega burya aho imana igera ikoresha umuntu na satani yajya aho imukoresha ubu ikamukoresha ikirenze icy'ubushuti kigakoresha ibirenze ibyo mu muntu sorry ariko wenda utabikora umwana mwiza umwana mwiza kwiruka no muri shapeli kwiruka muri shapeli ye wumva nta nahazi uretse gato kwiruka muri shapeli kugisa umbwiye shapeli uzi ko utakunda umukatolike ubizi gute warabimbwiye nta dini ifite warambwiye ngo uri umukatolike nitwa Rwema Mbabazi hari umuntu wambwiye wo hanze ni umukecuru ibyo ari byose ajya ambwira ngo njye nzongera kuguhamagara izina ryawe uko wasubize Gerard nkamwanditse mu by'ukuri ubukristu ni izina ubukristu ni iki ubukristu ntabwo ari izina kuba ntitwa Gerard kuba ntakunda wenda kumuhamagara Gerard akunda kunyita Rweme nyine ndifuza kuba umunyarwanda umunyafurika nkaba wenda uwo mukristu ariko umunyafurika pure sibyo ntabwo uri kunda Gerard njye nkunda Rweme Rweme Mbabazi ahubwo nkunge nkunda Mbabazi Mbabazi kari soft cyane uhita wumva nyine akantu k'imbabazi nyine kuzemo imbabazi it's okay ntacyo ni izina rya data na mama rirakujije na Rweme naryo ni izina rya data ariko ababyeyi bari basobanutse barasobanutse abantu bihuye cyane turabasuhuje ngaruka kure ubuse tugariye ku musozo tuganiye ku musozo w'ikiganiro cyacu rero nababwira ko ari karibu muri isanga tubahe ibyiza mukeneye cyane tubagerere ku nzozi zanyu abamama bashaka kwifuza ko twafatanya bakaba disitributeri ba kampani yacu ni karibu imiryango irafunguye rero ni karibu cyane abantu bakubwira ngo kuki waje udafite wa musatsi uri natirere ariko mbona mwese umusatsi uri kubona umeze ute uri natirere ni bo reka dusoze batari kumwe ngo dusoze naho utaha imana ibarinde nimero de telefone za Claire mwazibonye ndanazipininga hasi muze kuzibona nitwa Rwema Mbabazi tuganiye neza na Claire Kayitesi imana ibarinde murakoze cyane.